Chéri, nyine jyewe ikintu nakubwiraga, twakodesha nk'akazu gatoya hano mu cyaro, tukaba nyine twibereyemo gakeya, twazabona amafaranga ewana tukabona gusubira kejeri, siko bimeze? Nta kibazo nyine. Kuko ndi kumva ngo mu gipangu cya hano hirya ngo harimo amazu akodeshwa kandi meza, twanajyayo. Nyine nta kibazo. Rero nyine tugende tugereyo, ubundi nyine turebe ukuntu kameze. Inzu ziba zihari n'ahari. Bwira bariya baceceke nyine. Chéri, wagiye ukareba abo bantu bari gukomanga ku gipangu, njye namara nabumvishe ubwo nta muntu yaba ari gukomanga ku gipangu, wenda wasanga ari abapangayi sha. Chéri, wagiye wenda, dore ko inzara itumereye nabi, tukareba ko twayikiza. Irukanka urebe rwose, irukanka urebe, genda urebe ko hari abantu rwose bari gukomanga bashaka inzu yo gukodesha. Nuko irukanka pe, irukanka. Chéri, reka njye kureba abantu bakomanze, koko wasanga ari n'abapangayi bakaduha amafaranga, dore ubukene bumeze nabi. Si ubu ba bantu ubu ntibagiye we, ubu inzira ntiri butumerere nabi koko, mwana yanjye. Yego, reka nze. Karibu. Komera mukozi. Komera. Komera. Ese hano bari baturangiye inzu yo gukodesha, zaba zikirimo ra? Ah, nyine amazu arahari, twajya kubereka mugahitamo iyo mushaka, nta kibazo. Chéri, tugereyo se. Oya, tugende nabi. Tugere. Chéri, dore hano abantu ngo barashaka inzu. Chéri, dore amahirwe tugize rero, sibyo? Haje abantu baje gukodesha, urabona inzara yari tugeze, sibyo? Urabona inzara yari tugeze, niba baje gukodesha rero, sibyo, reka tujye kubereka inzu, sibyo? Noneho wowe witonde, uba ugumye aha ngaha, njye kubereka inzu. No, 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 Njye kubereka inzu. Haruka hano ubwo nirari gusa. Umva, nimba ari inzu ntayihari, nta soni uramwirebeshwa gusa. Umva, nta nzu nabaha njyewe, nimba ari ibyo banagende. Ariko se mada, ko bagiye kutwereka inzu, ikibazo ni ikihe? Ndabereka inzu ndabyanze, nta nzu ihari. Ese ubundi wowe kumwifatisha ngo ugiye kumwereka inzu, ko baje ari umuryango, kuki udafashe umuryango ugafata umugore? Nta soni, ariko ubundi kuba ufite irari, nta nzu ihari. Mada, ntabwo ubona ko inzara igiye Nayo kutwicira? tubahawe na dupfe kubera inzara, nayo nabaha njye. Mada, ibyo wikoresha ni ibiki? Nayo nabaha. Hmm? Ntabwo sinshobora. Madamu, wakitonze ko inzara twiciye mu nzu, ibintu ukora. No, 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 no. Imbabura ukora iki? Umva, wenda tuzumire mu nzu, tuzapfe ko nta nzu yanjye nabaha, nta soni. Madamu, ubwo niba ari ibyo ngibyo rero, njyewe niba ko dufata amafaranga, genda gute mu nzu nigendere. Umva, ugenda kugira ngo Baby, aba ah, wafaza rugenda. Ako siko numva mwabigize intambara, mwivugishwa cyane, mubizi gute ko ngiye nabyemeye nyuma y'uko irari ryakorerwaga umugore wanjye? Reka reka, uzabaze nanjye iyi nzu sinayitora, reka reka. Umva madamu, inzu turayihorera, kuko nta kuntu ririya rari wakorerwaga njye ntabwo naryemera, ntabwo naryemera madamu, ntabwo, reka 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 reka. Ahubwo niba ari n'ibyo twagenda tugashaka inzu ahandi, cyangwa se tukajya turara hanze bikagira inzira. Reka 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 reka. Uzi umugabo wa hano ukuntu yakwifata, akagufata nta mugeri utajya gufata. Nta bintu, ntabwo ari byo, ntibishoboka. Reka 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 reka, sinamwemerera. Iyi nzu tuyirayihorera, umva nta. Madamu, inzu barayanze, inzu barayanze. Niba ari ibyo ngibyo, wenda inzu izatwicire mu nzu. Batahe, batahe. Bagende. Bagende, urarangije. Bagende. Mugende, utahe, utahe. Umva akagabo, ntabwo ari wowe wenyine landlord muri iki gihugu, tuzajya n'ahandi sha. Gumana iyo nzu yawe maze uzayiborere nta kigoryi. Samuta. Yawe. Mutareke ntihangane n'umugore wanjye. Ibijyanye n'umugore nabyo ndabikemura, nzana dutandukanye. Betty, Ikindi madamu, reka nkubwire, si wanjye ko abapanga baduha amafaranga umfitire, urumva? Akirari wari ufite, twari wari twe gutanga inzu. Ye. Mva mugabo we. Gabanya amagambo, tujye mu nzu, tujye no mu nzu, tugende.